Kugira ngo tuganire gatoya, mve mu rusaku rwa butike, mve mu rusaku rw'umuhanda, twicara aha hantu kugira ngo ubwire ikindi ku mutima. Urabizi ndi mukuru. Kuba ndi mukuru rero ntabwo nkuriye ubusa, ngenda ndi kwitegereza. Ejo bundi uzi ukuntu bansuye mu rugo iwanyu, naje guhura na Mugisha, ambwira amagambo atari meza ari kumwe na Kamara. Sinzi ibyo bari gupanga, numva bafite umugambi utari mwiza. Njye ngira ngo hari ni za ntambara zo mu rukundo, ariko amagambo Kamara yaje kumbwira nimugoroba numva hari akantu karimo. Noneho Mugisha aransanze muri butike, nibwo Mugisha numvise. Se yaje kukureba muri butike nawe? Yaje ngo aje kugura amazi, aza ari kunyibaraguzwaho utugambo. None ntabwo yari azi ko ari njye uri kuhacuruza, ko ntabwo yari abizi. Amaze kumbona numva ikiganiro kirahindutse, agerageza kumpa amafaranga ngo mve mu rukundo. N'amafaranga? Amafaranga ndayanga, mubwira ko ngewe urukundo mfite ari urw'umwimerere, atari urw'amafaranga. Ikintu cyambabaje rero ni iki cyananteye ubwoba: yampigiye, antega iminsi, arambwira ngo nintava mu rukundo ku neza nzaruvamo ku nabi. Ku buryo ibyo ari byo byatumye unyanga n'intambara rwose Banza zose wumve se chérie, narwanye, ntabwo nakwanze. bakankubita bakagira Ntabwo ari gute? ukukwanga. None wowe ngo wavuye mu rukundo. Rero chérie, mu by'ukuri naguhamagaye kugira ngo njye ntabwo, urabizi ko turebera hamwe inyungu z'urukundo rwacu twembi. Bivuze ngo uranyanga? Ari banza utege amatwi chérie. Ngomba kureba icyatugirira umumaro none n'ejo, kigatuma ubuzima bwawe bugumaho, kigatuma ubuzima bwanjye bugumaho, nubwo bwaba buri mu mubabaro. Waretse none se Noneho rero, wansezeranyije chérie, ko wanyumvise? tuzabana mu bibi no mu Ariko ukihanganye byiza. ukabanza wantega amatwi chérie. Nakumvishije ngo wabivuyemo, njye nakumvishije ngo wabivuyemo. Urukumva igihe ibyo nanjye kuvuga, mu by'ukuri ntabwo nanjye gufata iki cyemezo Wabivuyemo. byanyoroheye. Ya, nimba wabivuyemo nyine reka, si wabivuyemo se? Ariko Si ubwo wambabariye uri kunyumva chérie? ukareka kuntera agahinda nawe. Chérie, mbeho ndi kurwana? Ngiye ko nabayeho ndi kukurwanirira. Oya, reka tubivemo, ibindi None ngiye bizaza ko ubundi. nakurwaniriye, buriya nari ndi igicucu. Reka tubivemo chérie, aho kubura ubuzima waba uri ikimuga. Sawa, ubwo ngubwo nyine ngaho nawe komeza. Sawa. Komeza ubuzima bwanjye, nanjye nkomeze ubwanjye. Singiye gukenyuka. Uyu ari kwiyenza, ariko kwiyenza ubu urakubura, urabona hano hatari hari isuku. Nese ubu ngubu hano nta mwanda? Imyanda yihe se? Ubu urabona ari iyihe myanda iri aha ngaha? Wabuze ibyo umara? Ngaho mbwira icyo mukorera abazi. Wabuze ibyo umara? Nagira ngo nkubaze kuri uriya musore, bimeze gute? Ninde se? Uriya ngo ni iriya sukari, ngo nikize urundi, uracyamukunda se ukora? Mwese ubwo n'iki cyambuza kumukunda wumva? Wisuzugura. Ngo uracyakunda nde? None se uri kumva? Ngo uracyakunda nde? Nese kumukunda bigutwaye? Ntabwo mushaka mu buzima bwawe no mu rugo rwanjye. Ibyo bintu uko ari bibiri uri kubyumva cyangwa ntabwo uri kunyumva, cyangwa uri kundeba nk'impumyi ireba kandi itabona? Ndi kukumva. Ni kukumva. Uriya musore urabyumva ko ntamushaka, ntabwo mushaka. Ariko ngiye kizuru. Ntabwo mushaka. Ntabwo namureka, ariko. Ntabwo wagira ute? Ntabwo wagira ute? Ntabwo namureka. Nteganire, uzamureka ko kiri ni iki? Twarara. Oya, ariko. Urumva neza, ntabwo Yewe, ntabwo mushaka. namureka. Ntabwo mushaka. Kizuru, ntabwo namureka. Ntabwo mushaka. Wajya ureka abantu bagakora. Ntabwo mushaka Kizu. Si ibi biti byabereye aha ngaha? Ntabwo mushaka. Ko muri Habe na gutongana gato. habaye iki? Iki gikobwa kinama kimaze kunanira. Buteze kabari. Ndubuki kirabona nzakiburera bingereze hehe guhora mpanganye ariko Yakoze uyu se. mukobwa, umwana w'umukobwa yakundanye n'igihungu kiraho cy'ikibobo, kidashinga, kitabyina, kiraho nacyo ubwacyo kugira ngo kibone umwenda wo kwambara ari ibibazo, no kurya inzara yaramunogono, yaramwishe, ariko Indeshyo. Ndamukundira iki se, ngamuca iki? Ahaha, yewe, nkunda Kizurundi, nkunda Kizurundi. Iki Kizuru se ni icyahe? Hari umusore wamukunze witwa Mugisha. Uwo musore se yamumukundiye ise atarapfa, urumva? Aramubwira ati: "Mwana wanjye, ndagukunda, ndashaka ko uzashaka Mugisha." Kandi koko ni umusore wifashije, ufite akazi keza, ufite amafaranga, ufite imitungo, ufite ibitekerezo bizima, ufite ubwenge buzima, ariko ari kwihahira imiruho, ashaka kwiyahura. Ashaka iki Kizurundi? Aragira ngo ejo bundi azaze yahukana, aza hano mu rugo rwanjye. Ko kimeze kiza. Ntabwo Waroye sha. nkeneye mu rugo Na mayoneze. rwanjye. Waroye baba barahaze mayoneze. None se ubwo wowe Kizurundi umukundira iki? Uba wumva ubundi ukaba umushaka iki? Ni iki afite uwo Mugisha adafite? Mumbarize. Mumbarize. Ni nk'icyo kikwirukansa. Ubu se yaragiye kumureba umugabo arimo agira? Ngaho ndebera nawe mu by'ukuri, ubu urabona uyu atari guhaha umuruho? Gukunda umuntu ni icyaha? Bana bana, ni icyaha. Wa mukobwa, ufite imiteto, ufite imiteto. Icyo Kizurundi ubwo cyakumarira icyo? Wumva uri gushengera ko ntakizi niba Nyine uyu wowe se nyoko utamuzi. ubu ngubu yagutanze mu rushako, wagakwiye kumwumvira ukuntu ibyo akubwira. Aracuruza. Kare wabonye urushako mbere yawe. Afite amafaranga. Araca acuruza iki? Acuruza butike. Nagerageje Reka, kumwigisha. botike. Nagerageje Irimo iki? kumwereka inzira nzima. Irimo amagi, Nagerageje irimo kumwereka n'umuceri, Mugisha ko ari umugabo muzima. Jya wumva. Uyu mwana w'umukobwa aragira ngo nzamugire Twe turakuruta, twagutanze kubona aho hantu uri gushaka kwifuza kuki. Jya wumvira niba umubyeyi akubwiye ibintu, kuki utumva ibyo akubwira? Nese ubu niwe iyaba Wakizurundi amugushimiye, aba yaramugushimiye ko Ntiyumva, unakwica. Njyewe ndaje nzakakugororera, wakwisubiraho. Wowe ufite ubundi muri uru rugo ko ari iwacu ni iwacu. Oya, ntabwo tuzapfa byinshi, ariko njye ibintu numva birimo amakosa, nanjye ntabwo nagendana nawe. Ubwo nawe uraje ye, nawe uje gufatanya na mama rero. Reka, urumva ushaka kutuzamura twembi se? Wese kutabumvise ibyo tukubwira, niba nawe ushaka tudatongana nawe, ngaho wumva inama zacu. Icyo Kizurundi kireke. Wakari n'uwo Mugisha niba agukunda koko, turakugira inama nk'abantu bakuru twagutanze mu rushako, tuzi iby'urushako, wakumviye. Ariko Kizurundi ni unkunda kurusha Mugisha. Mugisha ngo afite amafaranga, ariko nicyo bamukundira, ngo afite amafaranga, ngo afite imitungo, ariko Wowe ntazi. Ikunda nyine nibyo ndi gushaka, nibyo ndi gushaka. Uwo Mugisha wo Ntabwo uwo murakagukunda. nkeneye muri uru rugo. Ntabwo Mugisha nta rukundo. Ubu urabona uriya ari umusore waza agasaba muri uru rugo rusa rutya? Oya Piyeri, oya, yumvira. Uriya yabona inkwano atanga muri uru rugo? Wumvira wowe, wumvira. Oya, ntabwo ngukoraho, ntacyo ngutwa ngaha, gutwaye ikizi, ntacyo ngutwara. Ngenda kugira inama, wumvira. Uwo ni mama wawe, arakurera. Iby'urushako arabizi, yagutanze mu rushako. Mwumvire koko, niba yarabonye Umugisha akabona ko ari umusore waza gutwara, akazagira icyo akugezaho ejo hazaza, yarabibonye, yabashe kubona byose. Ushobora kubona ku kibazo ngo na botike, izo botike mwazishaka. Mukazajya mumbwira ibya Mugisha. Iyo bashyushye ni uko bamera rwose, wagatwite. Mukuraho. Wowe murafata ipasi akagorora. Zanira pa, zanira sha, zanira. Ndamukunda Mugisha, Nagutwika. Ndabyemera. Ahasigaye ntahanjye, wendekera, ahasigaye ntahanjye. Nyicomeke, nyicomeke. Oya, ndabyemera. Haguruka. Kare kose se wahenewe uba wigira ibiki? N'indeshyo mbi gusa sinagukubajije n'ubwenge bwawe bingana. Uyu ni umubyeyi, usibye n'ibi ngibi, ibintu byose akubwiye jya umwumva. Abanza. Uyu ibyo yakubwira ntiyagushuka, yamukanze mu rushaka azi ibyo rushaka. Wagiye. Eh? Wumva njye ndi nyoko. Yamba nyicometse. Narakureze. Burangiye mbwira umuntu rimwe sinyasubiramo. Soni. Sinyasubiramo, tuzagendana neza. Njye sinje kuba muri urugo kugira ngo ngire ibyo nangiza, ariko sinabona ibintu bipfa mbireba, kuko iyo ni inshuti yanjye, ntabwo nabona umwana wagwa mu cyobo, ntibishoboka. Si uko. Njye nayicomeka. Ubu urabona iriya ntegera ngo nicuze urundi yakumarira. Ubwo uzimira wirukira, urumva ushyushye, mayoneze zimaze kukubiramo, urahaze. Ndangamuntu irema ko ntayo mbona? Irimo, nayishyizemo. Ubundi se hari uzayimbaza? Bazayikubaza. Reka, Damu reka, y'i Kigali nayibonye. Nta muntu uzayimbaza ta. Ah, hanyuma uzibuka kumubwira rero ko amahoko wasanze barayatwibye. Nzamubwira. Nzatwara ariya Nzamubwira yandi. ko ku giti yari yambwiye amavoka yacyo ntakomeye, icyo haruguru barayibye. Yari yambwiye ngo mushyire ibigori, nasanze byarumye byose. Nzamubwira ko byarangiye byumye. Amakuru yanyu? Natwe turashima Imana. Ah, ni byiza cyane. Ntabwo nabamenye ariko. Ntabwo nakumenye? Ah, ntabwo nzi. Oya, ntabwo mbazi. Ah, okay. Ni byiza bugiye kumenya. Yego. Ah, nta muryango wita Mugisha muri uru rugo? Mugisha? Ah, Mugisha. Mugisha ntarindi ubwo, ntarindi, ni Mugisha gusa. Mugisha buriya ntirihagije ra? Mugisha, ariko ntubanye numva Mugisha da. Njya mwumva rwose. Mugisha niwe ngewe rero. Ni webwe? Karibu rwose. Star star. Eh, Meze neza? turabishimiye, meze neza. Okay, murakoze cyane. Ah, ni ngewe Mugisha. Yego, turabishimiye ni ukuri. Ah, murakoze cyane. Ntabwo nari mbazi, ba nabumvaga babavuga. Nibyo, ariko baba bataramvuze nabi. Oya, ntabwo ari nabi, neza ni neza. Najya numva umwana w'ahangaha Mugisha. Ah, Ntabwo najyaga menya uwo ari we. okay. Ah, ko usa nkaho uri muri uru rugo wenyine se? Cyane, asa nkaho ari jyenyine, ariko hari abari mu gikari. Nibyo. Nuko nibira hano muri salo ndi kuri telefone. Ah. Bari mu gikari bari gushaka iby'isaa sita. Dore ko zanaturangaje muri iyi minsi, umuntu ajya muri telefone akibagirwa n'utundi. Nanjye naje nzi ko ntari butindemo, ariko nyine ni uko, dore bifashe amasaha n'amasaha nicaye hano. Nibyo. Bari mu gikari barahari, nta kibazo. Byiza cyane. Amakuru cy'isahani byagendaga? Bo, biragenda, nta kibazo, tumeze neza. Yego, Imana ishimwe. Tumeze neza rwose, namwe ndakeka ko mumeze neza. Natwe ni amahoro. Ah, wow. Nta Ubu kibazo. ndabibona mumeze neza, ubwo nsanzwe ntabazi. Ubibonera physically? Yego. Physically se, yewe ni Imana iba yihishiye, yahishe umuntu. Buriya physical irabeshya. Oya, ntabwo ibeshya cyane nanone, kuko uko biri kose ntabwo waba umeze neza ahandi ngo physically byange. Yeah, nibyo. Ariko rimwe na rimwe gusa Imana nyine iba yakwihishiye, nyamara ibintu bitameze neza, ariko uko umuntu ashima Imana. Nta kibazo gikomeye rwose. Ah, ibyo nibyo. Ah, urumva rero nanjye nari nanze kunyura ku rugo, ndavuga nti reka nyure muri uru rugo mbasuhuze, ndebe niba bari amahoro. Ni byiza cyane. Ah, nongere nkomeze gahunda zanjye. Bitumye none abamenye. Ah, nibyo, murakoze cyane. Ntacyo, reka murebe aze abasuhuze. Ah, babigize neza. Ah. Amakuru ki se mu cyaro? Urakomeye? Urabye ko ugeze i Kigali? Twese wari uzi ko i Kigali ari ahantu hose hari amataje. Hano nameze nk'andi kwa Karori. Nyine niko hameze kandi ari mu cyaro. Reba ni mu cyaro iwacu hameze ahubwo. Rero mama, njye cyagiye rero rwose nakoze amakosa, inka ndayigurisha ku buryo butazwi, ariko ugiye kugenda urebe amafaranga ntabwo napfusha rwose, ni ukuri rwose pe. Mbese ubwo ntabwo uri kureba impinduka mama? Yewe, cyakoze ndabibona noneho waguze kandi gashati, agakweto. Ibintu bigenda bihinduka. Bigenda bihinduka. Ariko bihinduka. Burya urabizi ko na papa yaratubwiraga ngo tugomba kwishakamo ibisubizo. Yego, nabyishatsemo ku buryo butari bwo, kandi nizere ko mwambabariye na wa muvumo wawunkuyeho. Narakubabariye, narakubabariye, sinagira. Rero nanjye umwana wawe, burya erega baca umugani ngo ibyara uko ibyagiye. Ntabwo mwigeze mukurana imico mibi. Oya. Imico mwadutoje Iwacu n'ubundi ntihaba. turacyagendera kuri yo. Ntihaba, ahubwo buriya byantunguye. Mbwira rero twaganira, dufite byinshi byo kuganira. Agasaro se amakuru? Gasaro ari aho. Ubu rwose karaho kamenyereye guhinga. Aramenyereye guhinga. Ariko mama, mfite Arimo igitekerezo. gushakisha uburyo azabona uko ajya ku ishuri, ariko turabibona. Oya, kandi nanjye icyo gitekerezo aricyo nari mfite. Ego, ubu ntangiye kugenda ndabona udufaranga agashyira muri butike, utundi tugasaguka. Ndi gupanga ko umwaka utaha azaza kwiga imyuga. Nubwo namubonera akiga imyuga, yaba kudoda, yaba kugira imisatsi ya yindi y'abadamu no kogosha, nabyo nabyo yabishobora. Ariko Ariko Gasaro nimba imubwira yamperekeje N'ibanga. angeza kuri bisi. Yakojeje kuri bisi. Ambwira ngo ngusuhuze. Ariko nawe burya uri umunyamujyi. Mu cyaro rega natwe twamenye ubwe. Ese telefone wayibikaga gute? Yayintije, najyaga guhamagara nkaba ndifunitse, nkifunika nkahamagara. Bakagira ngo uri kuruka. Bakagira ngo ni isesemi yo mu modoka. Yo, yari bite? Ni sawa. Meze se? Ndabona akazi kageze kure. Cyangwa se ko kaba kambwiye mwese Oya, mwameranye. Naje ngufashe, naje nkorope. Cyakora nagiye kuri telefone muri salo, ndagenda ndatinda, ariko ndaje ngufashe. Wese nubwo utamfasha ko ntawe wagukubita. Mbese wowe hari ugukubita? Kuki? Hari ugukubita? Are cyangwa umugore uri hariya ntawuzi. Ariko uriya mubyeyi nta kibazo kerega, ahubwo ni wowe utumva. Nuko ari inshuti yawe. Njye reka nkubwire, reka tujye twiganira. Ubu ngubu njye numbona ntukabone nk'umuntu wenda urenze, reka mbe nka mukuru wawe, ube nka murumuna wanjye. Wowe banza wumve icyo ngiye kukubwira. Ntabwo ari uyu munsi umfate nka mukuru wawe, ujye unyisanzureho, unyibwirire. Wenda nushaka uriya mugore umwihorere, gusa nawe ntacyo atwaye n'ubundi ibyo akubwira mubona ari byiza kandi abakujyana mu nziza nziza, sibyo? Uyu mugabo mbonye, njyewe ndamubonye araje, turabanje turaganira, mbona ni umugabo ntakuze cyane, ni umusore n'ubundi. Ese yigeze umugore kubwira ngo bafite uruhare? Ubona ari umusore? Ni umusore. Reka, hari abagabo, hari abasore hanze aha ngaha babanza bagashaka ikofi ntibirukire mu gushaka, kandi uruhara ntabwo ruza kuko umuntu ashaje. Hari umuryango nyine kenshi usanga bahita bazana uruhara kare, nk'uko imvi. Ndetse ujya ubona abana bato bafite imvi. Ntabwo kandi kuri iki gihe shuri ntabwo basigaye hubaka uvuge ngo urashaka tuno dusore tw'uduhunguhungu. Reka reka, ubu basigaye bubaka umuntu ukuze. Oya, ntabwo ari umuntu ushaje, wivuga ngo ushaje, umuntu ukuze mu mutwe. Ni umusore, ni ukuri ni umusore. Njye ikintu ngenderaho ndabizi neza, ijigija ntabwo yakwanga gukundana na Kizu, undi aba yabonye ko ari umusore muzima. Ko urabona twe twarakoze, twagutanze kureba iby'ingo, turabizi. Ujye utwumvira. Wenda ndabyumva waramukunze pe, urukundo rwakunda ibi ntabwo warubura. Mbonye ni umusore ukeye, umeze neza, usa neza, uhumura, nk'ikofi urabona ko rihari, ntabwo aza kugenda ngo kwicisha inzara. Ntacyo abaye rwose. Imana biraza kubyihingamo. Oya. Wenda cyakoze. Wivamo ni uko ubyihingamo, sibyo? Kuva ari wowe ubimbwiye, wenda ariko simbizi, ntabwo birangiye. Ahubwo utwombo n'ubundi ndabona warubisoje. Ndabisoje. Ibi gusa. N'ubundi. Udusoze, uze umuganirize, sibyo? Ujye wumva icyo agushakira, uce bugufi. Imana Kumusubiza yanjye nabi. kubera ruriya. Noneho ikintu wumva kikugoye, ujye umubwira. Uyu mubwira uti uretse mbanze mbitekerezeho, ndaza kukubwira wenda nko kuri telefone, ubanze uze ubimbwire tubiganireho. Ikizakubwira wumva kirakugoye, ariko musubize nabi cyangwa musubize ibitari byo, ujye umubwira ati ndaza kukubwira nimugoroba, cyangwa turaza kuvugana kuri telefone, wenda nk'ikibazo akubaza kikagucanga. Hanyuma rero uraza nimugoroba, tuzaba tubiganiraho nka nijoro ngiye kuryama, tubivugeho. Ariko njye kumureba. Uze murebe, kandi nyine mugerageze umere neza, ariko ndabona nta n'ikibazo bitwaye. N'ubundi nabwiye ko uri mu rugo nta kibazo, nta kibazo bitwaye. Nana gusa kumwakira, umwakire nawe ubwite, turakwakiriza iki? Ibindi reka mbikore, ibindi reka mbikora.